Telemar, Canal 23, presenta su noticiero estelar, Notimar al Día. Hello guys, ini achananyu mukunda cyane mukurikira abanyamana bagiye batandukanye. Kora subscribe, like, share, comment kugira ngo ibiganiro byose bijye bikugeraho ndetse n'abandi bagiye batandukanye. None ubwo twaje tugiye kwiga umusore wamwita Kemlight. Amaziminsi naho mu byata. Baturangiye uko atuye muri aho ziniyo reka twaze turebe niba uko ariho atuye. Mwebwe nimukureho kamera yanyu cyangwa se agateleviziyo kanyu kabeho kameze neza fresh. Twebwe ubu tugiye kumugwa gitumo rwose twanze turabaza. Hano namwe nimuze mukomeze rwose tugiye kumubona rwose Kemlight. Urabona nyine ahantu urabona rwose ubufasha bwanyu burakenewe. Kabisa rwose wararenze aho ariko kabisa tugiye kumubaza ko alright turengewe ngo bita Kemlight umusore rwose ufite impano kuko byatari ku mabita atandukanye. Reka tubanze tuganire icyo ariko by'ingenzi nimugore mukunda nyine interview muzakomeza mutwandikire muri comment yanyu. Alright Kemlight, meze bigeze. Alright. Yamakuru. Kabisa. Aka izo ngoma korumva kabisa cyane. Kujya mu kumufana byatsa. Barwase nakubonye ese imano yumvise ko byari ko wumva ufite ibigoma. Imano n'indi imana imyaka 5 undi ahantu igitekerezo wagize cyo kuvuga ati kananje bigoma nangire bikubite mu kiro kuri YouTube. Cyo nta wundi bayita chanyange bayita Kemlight. Arumva channel bayita Kemlight mugere mukore subscribe. Ni umusore rwose ufite impano kabisa mwaje nawe mukorebye bigoma bye atena no mukamukubita subscribe unganye bikenewe. Alright, none iri zina Kemlight. Wari kwegereje gute batigiye rwose igiye kwita Kemlight. No mgubu na nani wafucha get pop. Wewe just go no. Okay, sana na badukupitire aho nile ngoga toye. Manura singa dukore big batino mu musinzi muri ke munyobo ya makenga aba bebe n'abakerekest. Arakubita n'umwana bose ufite impano wumva akubita byatari. Ndabikunda kuko natwe nyine tuzakuzamura impano z'abana bagiye batandukanye. Ubu tunacyari creative igenda nyine zamuriza impano ariko channel ye Kemlight igere mukore subscribe ndetse n'ubufasha bwanyu tuzajya dukora ikindi kiganiro. Noneho rwose ni mubyifuza bakubita nimero mujye muhereza ubufasha nyine tu aho umwana ko akeneye kuzamuka zamurakoze cyane nanjye nuko mwana aha ngano wibe aho niho nyibera mu alright aya kwase bino biteye aya murabona aya mwasa mugerageze rwose mukore subscribe ibi ntago ari sawa ubufasha bwo burakenewe kandi mu bagenda wallahi aha ngano niho wibe ugomba kuzongera mu kamera umwana. Telemar, Canal 23, presenta su noticiero estelar, Notimar al Día.